Munyeshuri ndetse nawe wifuza kumenya ikinyarwanda, kurikira iri somo ry'ikinyazina ngenga. Mbere yuko mbabwira inshoza y'ikinyazina ngenga, turabanza dusome izi nteruro. Njyewe sinzajyayo. Wowe ukunda iki? Ese mwe murabyumva mute? Twebwe twatashye kare. Ihene zo zirahebeba. Ngira ngo twitegereje neza aya magambo yanditse mu ibara ry'umuhondo. Inshoza y'ikinyazina ngenga rero, ikinyazina ngenga ni ijambo rihagararira uvuga, ubwirwa, ababwirwa, uvugwa, abavugwa n'ibivugwa. Bisobanuye ko aya magambo yanditse mu ibara ry'umuhondo muri izi nteruro ari ibinyazina ngenga. Dufite izindi ngero. Igiti nacyo cyaraguye. Iri jambo cyo rirasimbura igiti turi kuvugaho. Umugabo nawe yahageze. Iwe irasimbura umugabo turi kuvuga. Aho hagwa imvura. Aho ni ijambo riri gusimbura ahantu turi kuvuga. Ibyo bigori byo ubyihorere. Ijambo byo riri gusimbura ibigori turi kuvuga. Nabo bazaze pe. Bo ni ijambo riri gusimbura abo bantu turi kuvugaho. Murahari namwe. Mwe nayo ni ikinyazina ngenga. Hari imisuma yiyomeka ku binyazina ngenga. Iyo misuma akaba ari ikurikira. Se, nyine, mbi, na bwe. Turebeye hamwe zimwe mu ngero z'ibinyazina ngenga biri kumwe n'imisuma. Twavuga tuti we hamwe n'umusuma nyine byatanze ikinyazina ngenga wenyine. Bo hamwe n'umusuma se biduha ikinyazina ngenga bose. Ho hamwe n'umusuma se bitanga ikinyazina ngenga hose. Wo n'umusuma se ni ikinyazina ngenga wose. Twe n'umusuma mbi bitanga ikinyazina ngenga twembi. Mwe hamwe n'umusuma bwe bitanga ikinyazina ngenga mwebwe. Mureke noneho dukore uyu mwitozo. Garagaza ibinyazina ngenga biri mu nteruro zikurikira. Umurima wose warahinzwe. Ikinyazina ngenga kirimo ni wose. Nteruro ya kabiri. Twembi twarabibonye. Ikinyazina ngenga kirimo ni twembi.
Ari mu rugo wenyine. Ikinyazina ngenga kirimo ni wenyine. Mwebwe muzaze. Ikinyazina ngenga kirimo ni mwebwe. Buri munyeshuri wese yatsinze. Ikinyazina ngenga kirimo ni wese.